Ricose wa mugabo. Igihe wambwiraga ngiye gutira telefone. Ubu akabashize icyumweru urukubona makuru y'umwana wacu tuzayamenya gute koko. Ubu ngubu urukubona ndabigenza. Ariko urambaza amakuru ya kiracyohe kijya kugenda ntabwo nakibwiye. Sinerakibwiye ko kwa kigingi bafite inka zo kuragira. Kandi yari yantumye umukozi. None nawe urimo urambaza nawe ujye kuyishaka iyo telefone ujye guhamagara iyo cyomonganiye bakubwira uko kimeze.